ibihe byiza kuri wakoze subscribe ku murongo wacu wa Duo TV by'umwihariko uherereye mu mujyi wa Kigali ukabura no mu Rwanda tuguhaye ikaze ndetse kandi nawe uri mu bihugu by'abaturanyi ubwo ndavuga Uganda, Tanzania, Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nawe tuguhaye ikaze urakaza neza kandi urisanga. Ibisanzwe uyu munsi turi mu gace kazwi nko kuri tapi i Nyamirambo aho ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Twaje kongera gusaba abavandimwe ba BMX gusa by'umwihariko turi kumwe n'umukuru wabo cyangwa umwe muri bo ubahagarariye. Ona wundi ni umuhungu uzwi cyane ku mbuga za Instagram ndetse na TikTok, muramuzi cyane abantu benshi cyane, na wundi ni Bob the Ride. Bob the Ride, hameze ute se? Ni fresh kabisa. Turakwakiriye. Amakuru y'imeze se? Amakuru ni meza. Ako gusa neza mwana. Merisi kabisa. Gasa neza kuva ku mutwe, inkweto, umupira, ipakabutura ndetse n'igare ryawe. Ndishimye cyane. Bobo, Yo. hano kuri Duo TV si rimwe si kabiri twakiriye. Ni make uri umusangwa wabazi ko umuvandimwe wacu. Ariko nanone ibyo ukora bigenda birushaho gutuma tukwegera cyane. Ejo twakubonye, ndakeka mu minsi yashize twakubonye uruhagarariye, uri mu bamwe bahagarariye irushanwa rya Tour du Rwanda. Uri kwerekana icyo nakwita ngo ukabyita gute urya babyita gute? Twari turi gushimisha abafana. Yego. Twari turi gushimisha abafana muri Tour du Rwanda. Yego. Yego, nje nahoze mbona ariko none musa nka rimwe mwabanzizaga nyine irushanwa, mwabaza kwiyerekana mbere ko irushanwa ritangira, navuye ko mwari mugaragarigiriye mutubarire Ikinyarwanda gutukeze twese, ariko mwari mugaragariye abakinnyi kuko mwiyerekanye imbere y'abandi mu kotonto twinshi. Ndatekereza mwatangiye gukora kuva igihe irushanwa ryatangiriye kugeza no kuri etape ya nyuma ya 8. Mukora cyane, mwazengurutse intara zose z'u Rwanda, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali ndetse n'uburengera bwaryo. Ni ibintu bya danje. Nahoze mbikurikirana ku mbuga mbona mwakoze akazi katoroshye kuko kabisa. Byari bikomeye gusa ni byiza n'iby'agaciro, njye byaranshimishije ku ruhande rwanjye ko nkuko nahoze mbivuga mu biganiro byabanje, nari navuze ko nifuza kubona muri grindinga cyangwa muri gukura muri kwaguka bidatinze n'amezi 2 yashizemo, mbona ewana mwese muhagararira igihugu kuri rwa BMX. Urabyumva gute se? Nanjye byaranshimishije. Yego. Twari turi gukorana n'umuterankunga mukuru wa Tour du Rwanda ari wa Amstel. Yego. Yatugiriye icyizere, iravuga ati muzaze twamamarize. Yego. Natwe tujya gukorana na Amstel. Ni byiza cyane. Ubungu amafaranga wamaze kuyakirigita nawe ubungu uri mu amafaranga abagomba kuza nyine gake gake tukazamuka gake gake. Ese Bob, nsangiza kuri experience wagize mu gukorana na brand nini na Amstel, ko Amstel ni brand ishaka kuri maze imyaka irenga 100 kuri mu bumbe w'isi, yakoze mu bihugu byinshi bitandukanye, ntago ari ubwa mbere yabikoranye natwe mu Rwanda. Ese we wigiyemo iki ko nabo ni iriye somo waganiriza abandi badukurikiye warakuye mu gukorana na Amstel cyangwa na brand ikomeye? Amstel ni abantu bagira gahunda. Yego. Bakora ibintu nyine binini. Yego. Kandi biri ku murongo nyine. Yego. Ikindi kintu nshimira kuba narakoreye muri Amstel, naramenyekanye. Yego. Ku isi hose nyine bagiye batubona turi kwamamariza Amstel. Yego. Bakatubona ko twabanzaga gucaho amagara akaza nyuma. Yego. Icyo nicyo navuga, nicyo cyiza nyine cyo gukorana na Amstel. Mu biganiro twagiye dukorana byabanje nagiye mbona ama message menshi y'abantu bari hanze baba BMX bagenzi bawe banganiza bambwira ati ese ni gute twagera kuri abo bahungu bari mu Rwanda kugira ngo tugire mu twakorana collaboratinga tugakora team nini. Ndabwira ati abahungu kubabona ntago byoroshye ariko nabasha wenda kubahuza nabo mu buryo bwa contact. Ariko ese wowe mu buryo bwawe urumva ko n'umuntu yanze collaboratinga n'umuntu uri hanze byagusaba iki kugira ngo nyine mukore mu buryo buri stable nangorana bayizirimo wese ku gice kiwe cyawe n'icye yumve ko bikunda? Kuko ndabizi isi turimo ubu ngubu wese akunze kureba ku nyungu ze rusange naho ku nyungu ze bwite. Wowe kugira ngo n'uwo munsi bisaba iki kugira ngo mwe mwakora team iremereye kandi ifite ayigana? Uwo muntu nta kibazo twakorana. Yego. Tukamwakira akaza akadufasha. Ko n'undi twebwe turacyari hasi, turi gushaka nyine kwiteza imbere tukaguka. Urumva dukeneye nyine abasponsa badusapotinga. Yego. Bakaduteza imbere. Nibyo ngibyo. Ariko Bob ntago muri hasi mwana. Abantu mugezaho mukora contract na brand nini nk'iyo ngiyo
urumva mukiri hasi ntabwo mukiri hasi cyane wenda mushaka kuba muri mu nzira yo kwiteza imbere ariko ntabwo muri hasi nahoze ngira amatsiko ngewe ubundi hari ibintu tutaganiyeho ubushize ngira ngo tuganireho ngira tuganire ubundi mbere na mbere kuri iri gare ryawe icyo nakita nk'itungo ryawe ndabona ni igare ryiza riciye bugufi umuntu wese ashobora kubona akavuga ati ni ibintu byoroshye ariko ibyo rikora biradutungura kandi biratangaje ese ubundi iri gare by'umwihariko rihagaze angahe ari rishyashya ku buryo ryakora iriya muvoma zose cyangwa iriya matrix mukora ari rishyashya rivuye hanze yego niyo ryari ritavuga mu Rwanda kugira amasoko yaryo se mu Rwanda kuribona nyine ni kwa kundi aba yaje ari okaziyo dorope yego ukagira imana ukaribonamo riba rihagaze 150. Iyo ugize imana ukaribona nyine rimeze neza bariryita hano mu Rwanda iyo ugize imana ukarigwaho baguca 150. ubundi twagiraga umuntu wajya kudusapotinga akabiduha ariko bigasaba yuko dushaka shipping yo kubitegera yego mugashaka amafaranga yo kubitegera biva mu Budage bigera inaha mu Rwanda yego rero nyine urumva ubwumvikane bwagiye babuke ibiceri birabura yego umuntu nyine nk'ubu ibiceri bibonetse twabitegera bikatugeraho yego noneho umuntu nyine akabiduha urumva harabura shipping yego ariko nyine igare nk'iri ngiri hanze riba rihenze ari nk'amadolari nka 300 cyangwa 250 ndakeka hafi aho ngaho muri orange cyangwa 500 ubundi iryiza ariko ri standard rikomesha kuba ryakora nk'umwaka cyangwa imyaka 2 n'ubundi igare ryiza uribonye hari utuntu duke uhinduramo ntabwo ari mpaka ngo uhindure igare ryose yego n'indi ribonye rikekere ibyo uhinduramo urugero ubundi ikintu gikunda guhindurwamo amapine yego zino grips yego n'imashini y'inyuma nyine imashini kara gatuma umuntu anyonga yego n'udupedos ubundi igare ibindi kugira bizape biba bigoranye cyangwa iyo ugize nyine nk'ikibazo rigacika yego oya n'ubundi nk'ibisanzwe imashini yo ku magare yose ikunda kwangirika ni ibintu byoroshye abantu banyonga amagare murabizi n'abajya mukora amasiporo y'igare ya cycling murabizi n'icyo twakwita ikinyongesho kijya gikunda kwangirika utu twonda cyeka ari utuntu wenda grips okay grips zo ni synonyme z'aba BMX nge ntabwo mbabimenyereye cyane cyangwa nyine uducomeko mu kirimi cyacu cy'ikinyarwanda ni ibicomeko ko dusaza vuba cyane kandi nako tugira umumaro munini kuri iri gare iyo utadufite urwara twa tuboro tw'amabavu ni ikibazo gikomeye kubona umujene ufite amabavu muri iyi myaka adahinga bari ikibazo yego iri gare ni igare ryiza ngewe buriya narikunze kuko BMX ni umukino uri international ku rwego rw'isi ni umukino ukinwa n'abanyamahanga abazungu abirabura abo muri Aziya n'abandi benshi ariko abantu benshi nanone bakibaza ese uyu mukino inyungu yawo ni uwuki kuko abantu benshi muri iyi tugezemo ntabwo bakita ku bintu biri bishakiza ahubwo bita ku nyungu nyinshi wowe nk'igihe watangiriye uyu mukino wambwira nk'inyungu waba waragezeho kugira twumve yuko hari barumuna bawe bari hasi bakomeza kuwukomeza bafite impamvu yo kuwukomeza inyungu urayibona nubwo itaba nyine iri ku rwego rwo hejuru ariko inyungu iraza gake gake mu buryo bwa entertainment ugasanga nyine nk'umusitari ashaka umugire mu ndirimbo umukorera turiya dutricks mukavugana ibiceri akakwishyura kakuriya nyine twagiye muri Tour du Rwanda ukavugana ibiceri bakakwishyura ukagenda witeza imbere gake gake birumvikana ariko njyewe ikibazo cy'amatsiko nagiye mbona aba BMX bandi ku isi ku mpande zitandukanye cyane cyane nk'abari mu Bwongereza mu gihugu cya UK n'abari muri USA muri Amerika no muri Canada nagiye mbona baba bambara amakasike ese mwe ko mutambara kasike nta mbogamizi mubonamo nyine ntekereza ko za kasike ushaka ko zifite umumaro ariko nabonye aba BMX bo mu Rwanda kandi twiteza ko igihugu cyacu cyatera imbere mu buryo bwose kigatera imbere mu buryo buri ngo twumva ngo u Rwanda rufite umutekano n'amahoro isuku twumva ngo rufite n'abasportif bari hejuru bafite urwego rusa neza ese mwebwe kuki mutambara amakasike ntabwo bisa neza kurushaho cyangwa biragoye kuyambara oya ntabwo bigoye ahubwo ikibazo nyine cya kintu nakubwiye cyo kuba ibi kibazo nyine cy'amafaranga kubiboneye nyine ibikoresho biba bigoranye ikiza cya kasike iyo ukoze nyine nka tricks bigafeiringa ukaba wakubita nk'umutwe hasi iragufasha ntiwangike kandi niyo wambaye kasike ari ibintu byinshi utagirira ubwoba byo gukora nk'ubwo ari nka trick umuntu ajya gukora ariko yari akavuga ati se nk'ubu ngize nka gutya nka accident nyine nkakubita nk'umutwe hasi batekamo mbiretse nzaba mbikora
mu buryo bwo kwirinda accident no kuba yakangirika. Ibyo nyine umuntu aba avuga ati ibingibi reka mbe mbyihoreye, atari ukuvuga ngo nyine ni uko umuntu atagerageza, kandi azi umuntu ari kugerageza hari igihe byanga. Biranga avuga ngo iyo ukomeza gushayinga cyane ngo ni binyuramo cyane. None nari mfite ikibazo, ese ababyeyi banyu cyangwa kavuga nk'umubyeyi wawe by'umwihariko niwe turi kumwe no munsi, ndabizi ufite timu nini uyoboye, ariko no munsi ndi kumwe nawe, by'umwihariko ababyeyi bawe ese ari icyo bagufasha cyangwa nawe bitewe n'izindi nshingano bafite, yagiye umuntu abarira nk'abavandimwe bari umuntu bacu, ese ubona ari icyo bagufasha kugira ngo BMX itere imbere, cyane ko turi mu gihugu iyi BMX ndakeka ko no mwaka ari gutangiye kumenyekana mu mwaka wa 2026. Ese ababyeyi bawe ari icyo bagufashamo cyangwa ukeneye izindi sponsor cyangwa izindi mbaraga zagufasha kugira ngo tubone Bob yavuye ku rwego ku Rwanda ahagarariye igihugu cyacu cy'u Rwanda? Rega ni ishema kubona umuntu wazamuye idarapo ry'u Rwanda ku rwego mpuzamahanga nawe utabyishimira. Ese ubibona gute? Ababyeyi baragufasha cyangwa ukeneye izindi mbaraga zo ku ruhande? Ababyeyi bo naba mbeshye no kugira nyine nangire ubundi nta nubwo babishakaga, barabyangaga cyane. Buriya nanjye nagiye mbikora bagenda babikunda nyuma, ariko ubundi barabyangaga bambuza. Akaba igihe duserereye natashye nyine nakomeretse bakavuga ati muri yangiza bandi kwiyangiza ngo ntabwo nikunda. Nanjye nyine nkavuga ati ndabireka, ariko ntabwo byashoboka. Iyo bitangiye nyine wagira ngo ni ikiyobyabwenge, ni nabiri mu maraso bijyamo ukumva urabikunze cyane. Ndishimye kandi biba binashimisha, mpora mbivuga, abadukurikiye murabizi, buriya iyo mbonye urubyiruko rutabaswe n'ibiyobyabwenge rufite inzira ruri gukoramo ariko igana mu iterambere, ndishima cyane cyane umuntu w'umusiporutifu. Mu bihugu byose tubona football yateye imbere nko mu Bwongereza, dukurikira amashampiyona y'umupira nka Premier League, tugakurikira amarushanwa y'amamodoka nka Formula 1, ariko se nk'u Rwanda twabonye ko dushobora kuba dufite iterambere mu marushanwa y'igare azwi nka Tour du Rwanda, ariko iyi Tour du Rwanda ni irushanwa ry'igare rishobora kuba rifite andi mashami, urugero nka BMX. Ku igare ni ikintu kinini, ababikora nk'ubunyonzi, ababikora mu buryo bw'amarushanwa, ababikora mu buryo bwa Tour du Rwanda no guheka imizigo nk'ibyo ngibyo, ariko nanone ubundi igihugu kirata umutungo kamere gifite. Umutungo kamere dufite nimba dushobora kuba dufite aba BMX. Ese ubundi aba BMX ugereranyije nka groupe nka timu yawe muri bangahe mu Rwanda? Mu Rwanda aba BMX abo ushaka kuba ufite connection yabo, ushaka kubuzi uvuga ati abangaba bari active twakorana ni nka 13 barahari. Yego, harimo nyine n'abagiye ku ishuri, ko hari n'abiga muri interina. 13 barimo. Kandi ubona bari ufite consistency, ubona babishoboye kabisa cyane, babizi bashoboye. Aho ni byiza cyane. Abo BMX 13 nabo ndatekereza ni ikipe nini, kuko abantu 13 bashobora guhagararira igihugu. No guhagararira igihugu banahagararira umugabane, ariko bitewe n'uburyo mwakoze competition cyangwa uburyo mwigaragaje. Jewe rero nagira ngo nje turi kuganira ubundi umbwire BMX mu Rwanda urabona yifashe gute? Urabona ari umukino ushaka kugira aho ugeze u Rwanda? Kuko njyewe mu maso yanjye n'abadukurikiye mwamaze kubibona yuko BMX abasore mubona cyane cyane by'umwihariko Bob Direct turi kumwe yahagarariye u Rwanda ejo bundi muri mwaka wa 2026 muri Tour du Rwanda yabaye, bari abantu cyangwa bari abajeni babasha kubanza gukora imyiyereko, kugaragira abanyamagare bagiye gusimbuka, bagiye nako bagiye gufatira bajya muri Tour du Rwanda, babanza kwiyereka mu myiyereko yabo. None nkagira igitekerezo navuga ati simba 2026 byaragaragaye yuko mwifite icyo mwakora. Ese we ukuntu ayibonye mu mboni zawe, ubona yuko BMX ishaka kuba ifite yageza ku ifisha, ishaka kuba ifite yakinjiriza u Rwanda mu myaka iri imbere, nk'imyaka 5 iri imbere? Birashoboka. Yego, mu ma competition tukajya gukompeta n'ibindi bihugu. Nkatwe ubundi ikintu cya mbere dukeneye twebwe nk'abanyarwanda batwara BMX, natwe turifuza yuko badusapotinga bakatwubakira nka skate park. Ni skate park ni kakantu, cya kibuga nyine haba harimo utuntu tw'uturamsi umuntu asimbukiramo, kari nka trick nyinshi umuntu ubu ngubu atakorera hano hasi. Hano dukora izishoboka, ariko ari nizo bisaba guca muri bya bibuga. Nizo zose ntabwo tuba twakazigerageza kuko na skate park tugira. Kandi bamugane koko nakeza ko mu Rwanda na skate park zihari, kuko ama tricks dukunze kwerekana ku bakunzi bakurikiye umurongo wa Dubai TV, dukunda kwerekana turi kujya mu kibuga cyo kuri tapi, turi muri kaburimbo turi kumanuka. Nikeza ko BMX bikinira ama skate park abura bari convex asa nka ashusha myongero zamuka kugira ngo mukora ama trick yanyu. Biracyaguranye gusa icyo nisera nakeza ko iyo babashije gukora ibintu byawe neza ukabigeza kuri societe rero bikagira ikigena. Wowe dukurikiye
byari byiza kudukurikira kandi by'agaciro. Uyu munsi ndi kumwe n'umutwazi w'igare uzwi nka Bob the Rider. Amazina ye n'ubundi ni Bob umutwazi mu kinyarwanda, nyine Rider n'umutwazi. Ni umusore ukiri mutoya w'umunyempano utwara igare rya BMX. Mwagiye mumubona muri Tour du Rwanda, si rimwe si kabiri mubonye no kuri Duo TV. Ni umusore ufite ubuhanga buhambaye kuri iri gare. Uyu musore rero yifuza yuko mwamufasha mukamuteza imbere, iyi mpano ikaba yagira ku isi hose, kandi si rimwe si kabiri abantu mubikoze kugira icyo mufasha undi muntu mugenzi wacu. Ndagusabye rero dukurikiye, gira icyo ufasha uba ari cyo wafasha. Ikibazo cy'amatsiko, ese umuntu ashaka kujya nka support atanga mu buryo bwa, n'ubundi ndatekereza support nyinshi akora finance, cyangwa avuga ati ngiye gukoreza gift wenda ya BMX, iyi bike nyine yanyu ngiye kuyikoreza, cyangwa iriya casque helmet. Yego, ese ubundi ninjye byo mukeneye, ntabwo mukeneye n'amaguru cyangwa bwa boro ufatana mu mavi nk'iyo guye, ntabwo waba usikeneye. Ibyo byose biba bikenewe, ariko nyine kwa kwirengagiza nyine umuntu ugasanga yego nyako nyine protection zose ziba zikenewe, unakirinda. nk'ubu ngubu hano ngaha nyuma mfiteho nyine utuntu dukomere twinshi, ibinyongesho biba byaragiye bikubita. Ukibona ko harimo ibikomere byabaye amaye. Okisa nk'utubwira uburyo umuntu wenda yakohereza amafaranga biba bishoboka, cyangwa iyo support, cyangwa uburyo umuntu yakubona, kugira ngo udukurikiye waba wafashwe n'amarangamutima yo kuba yafasha, agafasha umusore nkawe, byagira icyo yagufashaho. Kuri nimero yanjye ya telefone yambonaho ni 079 17 054 29 079 17 054 29. Amazina bariye kuri nde? Amazina bariye kuri Ishimwe Edgar. Ishimwe Edgar. None imbuga zawe ndabizi zo zirakomeye cyane, kuko abanyarwanda bo by'umwihariko bari mu gihugu n'indani barakuzi. Ku mbuga zo warakoze biragaragara, ariko by'umwihariko umuntu rero ushaka kumenya nk'urubuga cyane nka TikTok na Instagram, n'imbuga ziri kuboostinga kandi ziri kugira ibyo zifasha, gira nk'icyo batubwira ku mazina akoresha ku mbuga zawe nka TikTok na Instagram. N'undi hose haba kuri TikTok no kuri IG hose nkoresha iyo bita Bob the Rider. Bob the Rider. Ni byiza cyane. Bob the Rider. Hano kuri Duo TV twebwe nta kintu tugusabye, ewana courage na esprit ya danger, ubwo ibintu twaba twibadushimisha ku buryo bwacu, kandi ntekereza ko atari ibintu bidushimisha twenyine n'abanyarwanda muri rusange, kuko ni umukino mwiza, ni umukino uri flex kandi ikindi uri digital. Ntabwo ari umukino bisaba mekanike nyinshi cyane. Hano hari igare naryo bwagirira mekaniko, wowe icyo usabwa ni ukuriyobora ukaba rider waryo, nk'uko uyu nguyu ari Bob the Rider. N'ibisanzwe ngewe ndi Garius, aha twari turi ni kuri Duo TV. Ibuka gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo utange umusaruro kuri iyi channel yacu. Ikindi kandi nimba wakunze ibiganiro byacu, icyo tubwira muri comment section, kandi nimba ufite icyo wafasha uyu mungu wacu Bob the Rider, nimero yazitubwiye tugenda kuzishyira muri description, muze kuvugana cyangwa icyo yamufasha. Twebwe turi aha ngaha kuhaguma kugira ngo tubahe ibiganiro mwifuza kubona kandi byiza. Ciao.